nta gushidikanya ko ibyo mumpamagarira nta bushobozi bifite bwo kwakira ubusabe bw'uwo ari we wese hano ku isi no ku munsi w'imperuka. Kandi mukuri iherezo rya twese ni ku Mana, rwose abahakanyi nibo bantu bo mu muriro. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. Ugiye muzabona ibihano muzibuka ibyo nababwiraga, kandi mukuri ibyanjye byose mbishyize mu maboko y'Imana, kandi mu byukuri Imana niyizi kanareba abagaragu bayo. Ayo magambo uriya mugabo umwemera yavuze yabwira bene wabo igihe bamuhigaga bashaka kumwica, bageze aho bashaka nawe kumwica kubera ko yitandukanyije nabo, kuko yavuye mu idini yabo yo gusenga ibitari Imana, kandi akaba anashaka kubabuza ibyo bari bariyemeje gukora byo gushaka kwica intumwa y'Imana Musa alayhi salam. Bakuna Allah subhanahu wa ta'ala atubwira kuri Farawo ndetse n'inkozi zibi bibaga bari kumwe nawe. فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءَ الْعَذَابِ. فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ. Hanyuma Imana imurinda imigambi mibi bacuze yo kumugirira nabi no kumwica, maze Imana igeza kuri Farawo n'abantu be ibihano bibi kandi bikaze. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu 'ala fir'auna ashadda al-'adhab. Ibihano bikaze by'umuriro babigezweho mu mva zabo. Allah birakwereka yuko iyo umuntu apfuye atangira guhanwa cyangwa guhemba akiri mu mva ye, nyango ibyo murabizi mwarabyize muri tauhid. Ibihano bikaze by'umuriro ngo babigezweho mu mva zabo, aho bari igitondo n'ikigoroba bagezweho ibihano. Kandi n'imperuka nigera Imana izavuga iti nimwingize Farawo n'abantu be mu bihano bikaze. Ku munsi w'imperuka niho hari ibihano bikaze by'umuriro wa jahannam. Allah uturinde. Allahumma amin. Izi aya tumaze gusoma ziboneka mu isura yitwa suratu Ghafir. Suratu Ghafir ikunze kwitwa mu rindi zina suratul mu'min, suratu al-mu'min. Ikaba yaramanukiye i Maka, hiya sura makiya, ikaba igizwe na aya 85. Nibyo? Izwe na aya 85. Nanone ikaba iri mu masura akunzwe kwitwa al-hawamim. Ya masura tangizwa na Hamim, kuko nayo itangizwa na Hamim. Bisobanuye isura zitangirwa na Hamim. Bimwe mu byiza by'iyi sura, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ati umuntu uzasoma ayatul kurusiyu na aya za mbere zo muri Hamim ya mu'min, bisobanuye nyine aya za mbere za suratu Ghafir, Imana imurinda ibibi byose kuri uwo munsi. Imana imurinda ibibi byose kuri uwo munsi. Naam, uwo mugabo w'umwemera abenshi mu bamenyi bemeza ko yari mwene se wabo wa Farawo, kandi akaba yararokokanye nande na Musa alayhi salam. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah yavuze ko nta wundi muntu wemeye ku muryango wa Farawo uretse uwo mugabo n'umugore wande wa Farawo witwa nde? Asiya. Umuntu wa Farawo abantu bemeye ngo ni babiri, uwo mugabo mwene se wabo wa Farawo ndetse na n'umugore wa Farawo ari wende? Asiya. Uwo mugabo rero yahisha gukwemera kwe igihe cyose yari kumwe nande na Farawo n'abantu be, kugeza ubwo Farawo yatangarije ko agomba kwica intumwa Musa alayhi salam. Ubwo nibwo uwo mugabo yatangarije uko kwemera kwe Farawo n'abantu be, ubwo yarakazwaga n'icyo cyemezo gikarishye cyangwa se kibi cyo kwica
cyo kwica Musa alayhi salam. Ubwo nibwo rero uwo mugabo yatangarije uko kwemera kwe ubwo yarakazwaga n'icyo cyemezo cya Farawo. Igihe Musa alayhi salamu yari yatumwe kuyobora abantu mu nzira itunganye no kubabuza gusenga ibitari Imana bidafite icyo byimariye ndetse bidafite n'icyo byamarira ababyubamira. Birumvikana kandi ko uburakari bw'uriya mwemera bwari bushingiye ku Mana no kuba yaratinyutse Farawo akamubwira ariya magambo twabonye mu ntangiriro atari igikorwa cyoroshye, ntabwo icyo ari igikorwa cyoroshye avanye mu Isilamu. Dore ko tuzi neza ko no kuvuga ijambo ry'ukuri imbere y'umutware uhuguza iyo nayo ibari jihad ikomeye cyane.